Radio umwe uyu munsi turi ku itariki 28 z'ukwezi kwa 9 mwaka 2024. Tukaba twinjiye mu studio za radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka mu karere k'ibiyaga bigari aho tugiye kureba uko ibintu bihagaze. Banyarwanda, Banyarwanda kazi nk'uko twagumye kugenda tubabwira ko intambara za Paul Kagame zizagira ingaruka zikomeye cyane haba ku bukungu, haba muri diplomasi ndetse no mu bijyanye n'imirwano byose. Turimo turabona ko ibintu birimo bigenda bisa n'ibisobanuka. Ubanza twakomeje kubona twagumye kugira tubereka ko umuntu bita Faci na guverinoma ye bakomeje kugenda bitwara neza muri izi ntambara batejwe na Paul Kagame n'abayimperialiste, kuko turabizi neza ko umuntu bita Paul Kagame na ADF iwe ni abakozi bonikira akaba babonye, ariko mu by'ukuri ba nyir'ugufinansa intambara turabazi niba ari abayimperialiste bashaka gukoza intoki ku mawe y'agaciro ya za rubaya hariya ndetse n'andi yose aherereye mu buri Kivu zombi. Nk'uko twakomeje kujya tubivuga rero tuvuga tuti umuntu bita abantu twagumye kubana nabo twabanye nabonye natwe hano kuri radio umwe nakomeje kugenda mbabwira ni umuntu bita Faci mu ntambara uko zagiye ziza murabyibuka zitangira muri Runyonyi na Cyanzu hariya hejuru ya Zabunage na hariya ku ishyamba. Twakomeje kugenda mbere ku buryo Fides yakomeje kugenda irwana defensive atari uko itashoboye kurwana, ahubwo ari uko bagenda bifite amadega akomeye cyane kugira ngo bashobore kubayinga cyangwa kugira igihe cyo kubanza kwitegura intambara. Uko mu by'ukuri nk'uko mubizi mu bita Felix Chirombo yafashe ubutegetsi nta gisirikare afite. Igisirikare cyari n'igisirikare cyari gifitwe mu maboko n'umuntu bita Kabila, kandi kiriya gisirikare nk'uko mubizi uko hagiye haba za mixage na brassage Kagame nagiye ashobora gucumikamo abamukorera abakozi be benshi cyane kandi bahoze mu ADF na bamwe mu bakomane bagendaga baha izo za ruswa n'iki byose. Ibyo rero byafashe umuntu bita Faci atewe kubanza kugira amastrategi akomeye agomba kubanza no kubanza gutoranyamo intambara agomba kurwana. Abantu twabanye muri kuri radio no kubabwira ko iyo urwana n'umwanzi ugomba kwirinda kurwana roje de l'adversaire, ugomba kwirinda kurwana umukino w'umwanzi, kuko iyo agukuriye mu mukino wiwe icyo gihe ntabwo waba witeguye byanze bikunze aho gutsindiramo. Kuko rero mpamvu ubona ko ubwo Kagame yatangizaga ziriya ntambara muri Cyanzu na Runyonyi akamanuka agafata Bunagana uko byagenze murabyibuka, cyane cyane ko nayo PDF yabigizemo uruhare, Fides ikaba yarirotiye ikava muri Bunagana, noneho bikaba byaje gutuma na Rutshuro ivamo ndetse bakaza no kuzamuka berekeza muri za Masisi. Ibyo se n'uko twagiye tugenda dukurikirana, ariko hakaza kuba haragiye habamo n'amastrategi kuko Kongo yagiye yevita kurwana kwinjira mu mirwano direct na RDF M23 kubera ko batari biteguye ku buryo buhagije. Ibyo bikaba byarabaye umuntu bita Faci intambara ifashe, nk'uko umuntu bita Kagame yavuze ko Kongo ari umurambo w'ingwa zambuka akarwana ntacyo bamugafata hafata, ariko Faci akamubwira ati barakubeshye ntabwo Faci ari Kabila, njyeweho mfite ubushake kandi nkagira n'umutima ukunda igihugu, nzatanga ubuzima bwanjye ariko iki gihugu ntabwo uzongera kugifata njye Faci nkiriho. Akaba ari umuntu bita Faci yarabanje agafata urupapuro n'ikayi akabanza agashushanya intambara uko azazirwana. Kagame ashaka kugira ngo amukurire ku ntambara ya gisirikare, ariko umuntu bita Faci we abanza kumukururira muri guerre diplomatique ndetse amukurira muri guerre médiatique ndetse mukuru no muri guerre economic naho kuri mu bijyanye n'ibya gisirikare guerre militaire umuntu bita Faci agenda arwana defensive, ariko afungura front ikomeye cyane ya diplomacy economy ndetse na media. Aho hantu ukabona ko Kongo yashoboye umuntu bita Faci yashoboye gutsinda izi ngamba ukoresha tu
kuko ntabwo abantu twabonye kuri radio, murabizi ko agiye tubasobanurira uko izi ntambara zagiye zigenda, harajya bishuka ko ibiturika ari by'urwo rugamba rutsinda intambara, ariko mu by'ukuri nk'uko twagiye tubibereka ko Faciera yari mu nzira nziza yo gutwaramo izi ntambara uko ari enye, kuko intambara zari enye, ariko Kagame akaba afite intambara imwe gusa, akaba afite intambara ya gisirikare n'intambara y'ikinyomagira, bikaba byarasabaga n'umuntu bita Faci kubanza gutegura izindi ntambara eshatu, kandi kuko nk'uko twabimugiriyemo inama niko yabikoze, kubanza gushyira imbere diplomasi, kubanza kumvikanisha ikibazo icyo ari cyo, gutangiza intambara guerre médiatique. Icyo kintu abakongomani bagikoze neza, no gukora ikintu bita intambara yindi economic, intambara economic ni uburyo ubona Kongo n'umuntu bita Faci bagenda binjira ahantu hose umuntu bita Paul Kagame yavanaga agafaranga, barimo kugenda bahazirika bahazirika, kugeza nubwo mwamubonye yuko na ba Bill Gates bajyaga bamufinansa banyuze mu bindi bintu bitandukanye. Mwabonye ko ejo bundi bari New York, Bill Gates yagiye gusura Faci aho yari ari muri hoteli. Ibi ni ibintu bikomeye cyane, kubona Bill Gates ajya kwirebera Faci. Njye ndabizi ko bagiye kuganira ibya Kotero Kagame yabagemuriraga, ibyo ntawe utayibona. Mutara Faci akabona ko ari intambara yashoye ku Rwanda kandi ikomeye cyane, aho ngumya kubona mu bifo bagane hari aho bagumya biratanga ibiturika, ariko icyo batazi kandi kizarangiza kizagusha kariya gatsiko nta kindi, n'izi ntambara eshatu umuntu bita Faci yabafunguyeho, ariyo guerre diplomatique, guerre médiatique ndetse na guerre économique. Mu gihe bo mu gatsiko bo bari bishingikirije za AK-47 na za RPG, bakirengagiza ariko mu by'ukuri ko Kongo yabagabyeho izindi ntambara eshatu, kandi izo ngizo zarafashe zikaba zitangiye noneho gushegesha agatsiko. Mwakurikiranye ko Amerika yarangije gutangira yatangiye gufatira ibihano Kagame, ndetse no muri Community European birimo biraza, cyane cyane ko muri ziriya miliyoni 20 bagomba guheza Kagame kuri ba basirikare bari kadodo rigado, hari ibihugu by'i Burayi birimo kwanga ko asohoka, ibyo bihugu akaba arimo Ubudage, Ubuholandi ndetse n'Ububiligi na Suwede. Ibyo bihugu bikaba bivuga ati ayo mafaranga mugumya kumuha niyo ajya kurwanisha muri Kongo. Bikaba rero nk'uko mwabibonye, noneho ikintu gikomeye cyane kurusha ibindi ni uko noneho muri State Department ya Amerika hasohotse icyegeranyo gikomeye cyane, aho bavuga ko mu Rwanda ubucuruzi budashoboka, ko ushaka kujya gushorayo agomba kwimenya, kubera ko hariya ni mu bucuruzi bwabo bwose bufitwe na FPR, kandi ngo bafite ikibando bakubitisha abantu mu kunaniza abantu gukora business hariya. Yako kabando icyo kibando bavuga bakubitisha abantu ni Rwanda Revenue. Rwanda Revenue iyo ngiyo nayibabwiyeho ntangira ibiganiro, mu by'ukuri abantu bose bajya gushora imari muri kiriya gihugu nta kindi kintu bananirijwe bananiza, iyo bashaka gutwara ibintu byawe ujya kubona ukuntu kantu k'agabo kaje kari ku ipikipiki gafite amvirope mu ntoki, akavaho ukabona ngo urimo miliyoni magana angahe, miliyari zingahe, mu by'ukuri nta n'ifaranga na rimwe barimo. Uko urugero rwigara bajya kumutwara ibye, ndibuka ko mbere yuko bamwiciraho gatoya niwe wari wagizwe Rwanda Revenue yari yamuhaye umudari ishimwe ry'uko ari we musoreshwa wa mbere mu Rwanda usura neza cyane, ariko bikaye nka guhumbya ko Kagame yari akeneye uruganda, yari akeneye business izo zose ya retire nakubwiraga, na ka kagabo twa tugabo tw'udukote n'udupantaro tubafashe tuza ku tumoto dufite amvirope. Tekereza umuntu akaza ku kamoto afite amvirope irimo yishyuza za miliyoni magana angahe, n'icyo kintu twajyaga tubivuga ahantu bakavuga ngo wenda ngo twebwe ngo ni uko tubivuga, ni uko turi muri opposition. None banyarwanda banyarwandakazi, w'icyegeranyo raporo yasohowe na State Department ya Amerika, aho barimo kuvuga ko mu Rwanda ubucuruzi budashoboka, abagiye agomba kujya gushorayo bagomba kujya gushorayo kuri risike zabo, ko mu Rwanda hari ikibando cyangwa Leta y'u Rwanda yifashisha Rwanda Revenue mu guca amahoro, mu guca imisoro y'umurengera utanigeze unakoresha, utanigeze ubabamo, ariko iyo bashaka babonye business yawe imaze gufata, bo bahita bagucomekamo umuntu
gukurikirana uko ukora kugira ngo igihe wewe bazaba bakwirukanye bazatekingi ova. Ibi byarabaye kuri wa Mubirigi wari ufite uruganda wa Muframa, wari ufite uruganda rwa zahabu. Uko byagenze murabizi, niko byagenze mu by'ukuri. Bashatse kurusigarana we bamushyiraho ibintu by'imyenda bitabaho, ibi bintu tubimenyereye cyane, aho ubona nka ba Rwigara bagiye bashyiraho imyenda. Mwarabonye umuntu bita Solas Mporanyi, nawe nuko byagenze. Kagame wajyana kure cyane avuga ko rwose ngo traffic pro ari yase, ariko ibyo byose turabizi kubera ko yari azi ko Mporanyi yigeze kuyobora traffic pro kera, akaba avuga ko ariho yavanye amafaranga. Ibyo byose akaba yaragiye kwisubiza ibintu bya Mporanyi byose, bakaba nawe bamushyizeho ibintu by'imirengera bitabaho, imisoro itabaho, inyungu zitabaho, byose babikoze ku bacuruzi benshi cyane. Ukabona ko na Mironko ariko arimo bigenda. Ibintu bya raporo yasohotse muri State Department muri Amerika, ikaba yemeza ko mu Rwanda bafite igikoresho, bafite inkoni bakubitisha abantu b'abashoramari iyo bashaka gutwara ibyawe. Ka kagabo twa tugabo tuza twambaye udukote n'udupantaro tubafashe, tukaza kuri moto na envelope irimo urupapuro ruvuga ngo uri mu miliyoni magana angahe. Barishaka kubarira miliyoni zawe za business zawe, barangiza bagakuba gatatu cyangwa gatanu batangana turimo, ubundi bakabisigarana. Murabona ko twe twabivugaga kuva kera, mukaba mubona ko turi muri opposition, ariko mukaba mubona ko noneho na Amerika ubwayo irimo kubyemeza ko mu Rwanda nta bucuruzi bushoboka, kubera ko kariya gatsiko ari amabandi yigendera, ari mafia zigendera, iyo ari batugabane cyangwa bimeneke. Nongere mbisubiremo, State Department ya Amerika iti mu Rwanda ubutegetsi buhari, iyo bigeze ku bucuruzi ni tura tumeneke cyangwa tura tugabane cyangwa bimeneke. Nuko nguko bameze, nuko babayeho, barangiza bakajya hariya ngo n'imyenda baba barimo, ariko mu by'ukuri ngabo bajugiro, ngabo bandi bose n'abandi benshi bagiye bananizwa k'ubwo buryo. Banyarwanda, Banyarwandakazi, raporo ya State Department yagiye kure cyane, aho yavuze ko noneho mu Rwanda uretse n'ibyo ngibyo hari ibindi bibazo byinshi cyane bikomeye cyane, aho bavuze ko umuntu ujya gushora imari agomba kuzagenda mu by'ukuri abizi ko ari kuri disike ziwe, kubera yuko nta mvironoma ihari yo gukora ishoramari, kuko iyo umaze gufatisha iziriya mafia zihita ziza zikakugerekaho imisoro utigeze ubabamo, ariko ikiba kigenderewe muri ya tekinika ryabo kugira ngo basigarane businesses. Ibyo nibyo bagiye bakora cyane. Ndibuka umuzungu w'Umudage hariya za Ruhengeri, yarabonye tenda, yarabonye isoko ryo kubaka baraje y'amashanyarazi, aho yagomba kuzajya yubatse iyo baraje y'amashanyarazi, yagomba gutanga umuriro usayidira ziriya za Ntaruka cyangwa za Ntaruka. Noneho arakora, amaze kurangiza FPR yanga kumwishyura, FPR yanga kumwishyura, ariko bajyaga ataratangira umushinga. FPR yamuhaye umuntu umwungirije bakoranaga, ariko uwo nguwo baba bacometsemo ni uwo kwiga ibintu uko bikora n'uko bimeze gute, kugira ngo igihe bazaba bakwirukanye bahite batekingi ova, nk'uko bagenda batwara imari z'abandi bakazihereza bariya ba Gatera, iyo bagutwaye nka business bizineza Gatera, bagatwara ibya Rujugiro bakabihereza Rutayisire wazamuwe na Rujugiro, n'ubundi Abanyarwanda, Abanyarwandakazi n'ibintu muzi. Noneho uwo muzungu rero bamucometseho uwo muntu umwungirije muri proje, arangije bamubaza bati se birarangira, muzungu arishyuza, agiye kwishyuza ntibanga kumwishyura, batangira avuga kumumuka inabi. Noneho umuzungu aza kubona ko ari rushorera, ariko FPR yabikoraga kubera ko yacometsemo umuntu wari umwungirije, wari ushinzwe kwiga amabanga yose kugira ngo igihe bazaba bamujugunye hanze FPR zahite taking over bafitemo umuntu wabo bikurikirana. Ibyo bintu nibyo bakora, businesses zose bakora muri kiriya gihugu bagucomekamo abantu bakurikirana fonctionnement na manevre zose uba ukora, kugira ngo igihe munsi nyirizina bakujugunye hanze noneho taking over FPR ikomezemo. Mudage rero yabaye smart, dore ko ikoranabuhanga ryaje, banga kumwishyura, ahubwo atangira kumumenasa, arangije afata akavarisi kiwe aragenda. Ariko icyo batamenye ni uko ziriya mashini aho zigeze, igipimo kigeze, tekinoloji igeze ubu ngubu, ushobora no kuyirokinga utari mu Rwanda wibereye mu Budage.
mudage rero yaragiye FPR ibwira ko yamushoboye byarangiye bajugunye hanze proje yiwe bayisigaranye ariko ageze iwe iwabo akora kuri computer arokinga yasis ya majizo bya imashini byose arabipararariza arangije ashyiramo code wa muntu bari bamucometseho ntabwo yashoboraga kuba yamenya ngo ni gute bazabifungura kugira ngo bikore icyo naje kumenya ko nuko bagira isoni nkeya habayeho amademarishe yandi yo kuzajya gushaka wa muzungu kugira ngo bamwishyure noneho abona avanemo code abazungu nabo bumva ko batangiye kumenya FPR ko ari mafia kera kandi ikindi nzi hari imanza nyinshi cyane ziri mu Bwongereza banyarwanda nyarwandakazi buriya imanza z'ibihugu zijyanye n'ubucuruzi zibera mu Bwongereza hari imanza nyinshi cyane ziriyo z'amakompanyi yo hanze yagiye yamburwa na Kigali muri kwa kundi baguha nka tenda ugasana ukayikora wagezamo hagati bakayikwambura kubera ko barangije kubereka uburyo bizakorwa abo bose rero bahita bajya mu gihugu cy'u Rwanda mu manza nyinshi cyane zibera hari mu Bwongereza kubera yuko mbizi n'abazikurikirana benshi cyane amakuru tubifiteho kuri igihe gini kizajya zongera tuzivugaho izo manza uko zimeze cyane cyane ko n'iriya yura mu Bubiligi wari washinze uruganda rwa zahabu faceri yabemereye nk'uko mubizi narwo rurimo kubera ko nawe bamwambuye amafaranga barabisigaranye ukaba ari byo tumwe tubona ko ari mu by'ukuri ko State Department ya Amerika ibi yavuze ko gushora mu Rwanda ari ukujugunya amafaranga kubera ko birangiza mafia ya Kigali ibitwaye ibi byose twajyaga tubivuga abantu bakavuga ngo ni uguhabikana kubera ko turi muri opozisiyo ariko ikigaragara cyo mu by'ukuri ni uko kuri kurimo niko kuri guhari ibyo ukabona ko mu by'ukuri rero iyi raporo yasohotse ari raporo ikomeye cyane iza ivuga ko mu by'ukuri ibintu bitoroshye ubucuruzi mu Rwanda butoroshye na FPR kubera ko ari icuruza niyo uciye muri humye barakureka byamara gushya bakaza kukubwira ngo tura tugabane cyangwa bimeneke iyo ni FPR aho badashobora gutinya gusenya etaje ya Rwigara ya miliyoni 40 z'idolari bakayishyira hasi ibi birakwereka ko FPR ari mafia kandi ari batura tugabane cyangwa meneke baba birwa aho ngaho bafite utuntu tw'utumaneko twambaye udukote twambaye udupantaro tubafashe twiba tuzunguruka ahantu hose business zikorwa zikura neza kugira ngo barebe aho bihiye babona ko bihiye bagahita bajya kubwira muri FPR ubundi FPR ikaza iti tugabane cyangwa bimeneke mu by'ukuri FPR ni tura tugabane cyangwa bimeneke nk'uko nguko bameze akandi natwe twakwiye kujya tubona mu by'ukuri ibi byose bikaba bije Amerika irimo kugenda ibisura bikurikirana nk'uko nabwirwa mbabwira ngo umuntu bita Faci yazamuye intambara zikomeye cyane ubwo Kagame we yihutiye kuzana guerre militaire noneho we akumva ko azafashisha ibiturika cyane avuga ati abakongomani ni bakatanyama turasa bakirukanka ariko siko bikimeze wazarendo yaraje imaramo ubwoba abakongomani n'abakongomani rega ni yave bari bizeye uriya mujenerali yave waje gufatwa nabi babwiye ho icyumweru mbere ko bamufata kuko nari mbizi ko yave yari in touch na bakayo bariya n'abamakenga ariko ibyo byose twabivuze na mbere murabyibuka cyane icyakurikiyeho ni iki nuko bamufashe na zose za Kagame zo guhabwa guma zahise ziva muri gahunda bikaba rero byaratumye ibyo bita Kagame yari yemereye ba imperialiste byose byararangiye izi rero ni ingaruka za diplomasi Faci yakomeje kugenda akora ahereye kuri Amerika aho ajya bibaza ngo ese ngo buriya ngo Amerika ngo ko itafatira ibihano ngo ko itagira gute ngo buriya ngo ni ibiki ariko mu by'ukuri twe tubirebera kure cyane tukatuzi ko mutangiye kubona buriya intambara diplomatiki igenda buke buke kubera ko biba ni byinshi n'ibivugirwa inyuma iyo ngiyo inyuma y'amarido hari ibyo batatubwira ariko bigenda biza buke buke ariko nkanjye nk'umuntu wakomeje kugenda nsoma Faci nareba ukuntu adatera icyizere Amerika nkabibona neza ko byanze kunze hari byinshi biba bihari mu by'ukuri rero Amerika iba yatangiye gutekereza ku bihano iyo ikarimo no kujyana kure cyane igasaba ko na Security Council ifatira ibihano bita Paul Kagame na mafia yiwe ibi ni ibintu bikomeye Amerika irimo kumusabira bitari bitararangira rero na Communauté Européenne ibihugu byinshi nabyo birimo gusaba ngo umuntu bita Paul Kagame na FPR yiwe bafatirwe ibihano kubera intambara zo muri Congo ukabona ko izi ntambara za Faci we yahise azamura guerre médiatique guerre diplomatique ndetse akazamura n'iyi ntambara ekonomike
ariko anitegura militeroma ibi byose ko nuko no azamutukanye imbaraga noneho militeroma ariko no muri diplomasi yarangije kwandagaza Kagame muri media yarangije gushigisha Kagame muri ekonomi naho muri guerre economique naho akaba amaze kugeza umuntu bita Paul Kagame na ekonomi yiwe mu mazabira ibi ni bituma tugenda tureba mu by'ukuri ukabona ko usipe Kigali agumye kugenda bajijisha ariko ifaranga muri mugumya kwe kuri mu rugenda arigwa mugiye kuzabona ko mu by'ukuri ibintu bya Paul Kagame byari byubatswe cyangwa bishingiye ku byo biba muri Congo bitaraza kuba bikunda ariko se ibi byose byaba byaratewe n'iki mu bantu bakora ibintu nakurikira murabizi ko umuntu utafashi agifata ubutegetsi yaravuze ati maybe Kagame ikibazo afite ni ubukene reka muhe kumari none igihugu cye nawe kijye giprofita wenda izi ntambara ziba zizahagarara bamuhaye zahabu zose bamuhaye za kota zose inganda zikora za kota zari mu Rwanda zikuriwe n'uriya muhungu wa Kabarebe bo bita Sande ni ukuriye abashorama ba rwiyemeza mu by'amabuye y'agaciro indege za Rwanda yazigiye kujya zikora mu Rwanda zikora muri Congo hose zihuza Congo yose ryari isoko rikomeye cyane none mwumvishije ko Congo yaguze indege zirindwi dorinye yaguze indege za Boeing zo nshyashya zo nabo bagiye gutangiza kompanyi ibi byose muribuka ko umugabo Paul Kagame atangiza azana Rwanda ya cya gitekerezo cyiza ariko kwa bwishonyiguzi bwiwe ya nyirabuheri yibonye ikintu itarigize igitekerezo wa mugani yumva ko abandi bose yabasimbutse yazanye za Rwanda ya atangira kwirata no kwihindura ku baturanyi ibi nibyo byatumye Uganda na itangiza kompanyi yayo yivugurura izana indege nshyashya nibyo byatumye Tanzania nayo igura indege nshyashya kubera ka gasuzuguro kabo indege zimo zirakura ku bibuga bya Uganda bya Tanzania by'i Burundi barangiza bakabihinduraho ngo mu Rwanda ngo twara abasize ngo abantu bose bazigira mu Rwanda nicyo byumwe abonye ko Uganda yavuga iti aka bagabo batwiye noneho bafite iki Uganda igatiza indege kameramo Tanzania igaza indege kameramo bikaba byaratumye rero rya soko u Rwanda ryari rifite yizo kuba dufite ya politiki ya bon voisinage twari kuba mu by'ukuri i Rwanda yari gukura nta kibazo ariko kwa kwihenura no kwishongora numvishije umuntu bita Evariste y'i Burundi niwe yavuze ati harya abantu bibwira ko gutembera kuzamura mu mazu maremare cyane no ntabwo ari ibyo gutera imbere gutembera n'umuturage wariye ni umuturage washoboye kohereza umwana ku ishuri gutera imbere ni umuturage ufite amazi ni umuturage ufite ushobora kwishyurira school fees abana be ni umuturage ufite abana bariye ntabwo ari amayetaje yihariye za Nyarutarama aho abana bo mu bisubizo aho abantu bo mu gatsiko bo babayeho neza ubundi basoresha cyangwa bakamura rubanda nayo mu ihembe bagakamana ikimasa ibi byose rero ni ibintu twagiye tugenda tubereka kandi ça fait que commencer kuko nubwo Amerika ari ibihano byinshi yafashe hari ibitaravugwa kuko Amerika imwe yashaka ko Security Council ifatira Paul Kagame na sisiteme yiwe ibihano kandi bikakaye ibi nabyo muzayibona birimo biraza ikiruta ikindi Community European batangira no gutekereza uburyo rwa rukiko rwa ICC batangira gutekereza gusohora za manda za kariya gatsiko kubera intambara zo muri Congo ibi ni ibintu abantu batarimo muri mugiye kugenda mubona mukamubona ziriya manza ziri muri Tanzania aho Congo agiye kurega u Rwanda muri Tanzania ibi nabyo rero mugenda mubona ko ubona ko Congo irimo irazamura ubucamanza cyane irazamura ikintu kijyanye n'ubutabera the same time no muri guerre economique turimo tubagenda tubireba ahantu hose kubona umuntu bita faciciranye na Bill Gates mumenye ko ni window cyangwa ni umuryango Paul Kagame yanyuzagamo za korta mwebwe ko Bill Gates ari ufite Microsoft kandi bose nibo bagaruka bagakora n'izi za pone biki byose iyo mugomba kubireba kubira baraba multi corporation companies zose zifite hano zihuriye mwibuke ko korta ibyo wirikoreshwa mu gukora amafitelefoni n'amakompyuta n'ibiki byose ibyo byose byavaga rubaya direct niba ari umuntu bita Bill Gates yaragiye kwirebera faci muri hotel mwarayibonye video amafoto byarasohotse mwarayibonye nta kindi bagiye kuganira nzi ko yagiye kuvuga ati rwose Felix mutubabarire mabuye twaga tugura n'uriya mwana ukunda kuba kubaganira cyane rwose twaza kureba uburyo mwabikemura rwose mwe kudushyira mu manza n'iki kubera ko mwabonye ko Kongo yajyanye apo mu rubanza ibi ni ibintu birimo bigenda bigaragara ako kubona umuntu bita Bill Gates
yaragiye kwibera Fatshu muri hoteli, ntabwo ari Fatshu wagiye kumureba. Hari icyo bishaka kuvuga muri geri ekonomike bashobora kuri Kagame n'agatsiko n'aba imperialiste na za mafia bafatanya. Ibintu twamenye byatubwira abantu bakajya mu mikino bavuga bati wowe ni abantu muri opposition, ariko ibi byose niho bigenda biganisha kuko umuntu bita Fatshu yarangije gutsinda Paul Kagame diplomatiquement ndetse ekonomikoma arimo aramugerereje, ndetse wagaruka muri media aho si baramurangije. Paul Kagame asigaye atinya no kugira abandi bagabo bari muri ukabwira abana ngo hi table ngo ndagusunika ngo ukayicaraho rwose nta kibazo. Ariko uyu munsi wa none ashobora kugira New York abandi ba perezida bose bateranye, yohereza mwene ngurube umwuzukuru wa ngurube akohereza Ndongireye, niho FPR igeze. FPR igeze aho mwene umwuzukuru wa ngurube ari ugomba kujya kwihagararira ahantu Kagame yakubwiraga ati njyewe nigirayo nkaba nabasunika. Muribuka ubwo bazaga kureba, bazaga muri state house visit, bamwe bajya batumira perezida gusangira na perezida wa Amerika. Muribuka Kagame asunika abantu ba mushiki wabo, abasunika kugira ngo akore mu ntoki z'umuntu bita Trump, niba mubyibuka neza. Kandi byari byo kuko yavuze nibyo. Ariko uyu munsi wanuka abo umuntu akumva by'ukuri ngombwa muri kwa icyo gihe Trump yanze kumusuhuza, ahubwo akarenga agasuhuza abandi ba perezida bari aho ngaho. Ibyo tukabona ko mu by'ukuri ni ibintu tugenda tureba intambara. Nababwiye ngo Kongo yarangije kwitegura, gusa ikibazo kiriho ni kimwe: u Rwanda rwagize ibyago, tugira abajenerali batazi gukadiriya, tugira abakoloneli batazi gukadiriya, tugira abamajo batazi gukadiriya, igihugu bakijyanye mu ntambara. Kandi ku rugamba havuga intwari, ntabwo havuga ibigwari. Abagabo muri FPR mu gihe runaka bigize abafeze Erdogan, ariko umusivile Fatshu abakubitishije diplomasi. Reba ahantu abagejeje, bazarindo baravutse, ntabwo bigize babatekereza ko bazababuza ibyo bari bagomba bari bateguye. Ibi byose ni twagize amahirwe tubabwira kuri radio umwe, mudatenguha ibyo byose twari babwiye. Nakomeje kugira amahirwe ngiye ku Manda France, ibi bintu ndabibona, nuko mbivuga nuko bizagenda. Fatshu ndamwiza yazaba inzira arimo n'inzima, ariko abatayibonaga bo yibwiraga ko za AK-47 na RPG na za mashini gani nizo bazakoresha kugera ku ntsinzi. Ariko murabona ko Muzalendo yaje azira mu nguni cyangwa aza muri Angle Mall, Kagame atarafite side mirror cyangwa za retroviseur ngo arabone Wazalendo baza. Yashidutse bahurira mu nguni, bahurira mu ikorosi rikomeye cyane, aho nta hantu agomba kubakwepera, agomba guhangana nabo, bamubuza gufata goma. Kandi iyo goma niyo ashaka kugira ngo azahereho ashaka imishyikirano no gupfukamisha Fatshu, ariko ibyo ntabwo byakunze. Banyarwanda, Banyarwandakazi, badepite mucecetse, basenateri mucecetse, nkunda kubivuga inshuro nyinshi, inyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nkunda kubivuga badepite mutavugira rubanda, basenateri mutavugira rubanda, nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza. Banyarwanda, kubivuga, muzirinde kwijandika mu byo FPR izabasaba. Ndabizi ibyo barimo, ariko kababwira ngo nibuke ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza, kandi abo bose babigiramo uruhare yereka ko hari icyo rubanda ruzababaza. Nkunda kubivuga ngo udaharanira uburenganzira bwiwe, udaharanira uburenganzira bwiwe kwishyura ukizana, ntakavuze induru ngo arabangamiwe, kuko ubugabo burihabwa kandi nta mugabo ubohora undi. Niyo mpamvu uvuga ngo aho kuba imbwa waba imva, kandi aho kuba imbwa igihe cyose waba intare umunsi. Kandi ikibazo ntabwo ari ugupfa cyangwa gufungwa, ikibazo ni ugupfa. Izina ryawe ntihazagire icyo bazaryibukiraho cy'ubutware byakoze mu buzima. Twebwe ibi twabyinjiyemo tubizi. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose, nkunda kubisubiramo ngo FPR ifite byinshi yagatanze inda ya bukuru. Hano mubona opozisiyo turimo tubasaba, twabasaba ibiganiro bakanga ngo muje ngo muziyanzira se ngo demokrasi se ngo mu kirere se ngo mu butaka se ngo cyangwa mu mazi se. Ariko icyo atamenye ni uko isi ni gatebe gatoki, kandi isi ni kingi hawutanyagirwa.
kanya n'indi wari uzi ko Kagame ashobora kuba atinya kugera i New York aho abandi ba perezida barimo kuzamura uturabo twa champagne. Ibi byose bikwereka irangira ry'ubutegetsi bwa Paul Kagame ko hagiriye inama gitangiza izi ntambara akiri runyonyi na cyangwa na runyonyi namubwiye irukana umuntu bita akaba ari mugira inama kuko iza kugira zizaturangiza zitumye usebye kugeza ubwo nawe ubwo yiro turuvye fashe mwita nyankarakata kubera ko yarangije gushinga bino bya bananga na AFC namubwira ati uyu muntu akina wa mukino wa Autriche ikintu cya kinyoni cya Autriche nicyo iyo cyikanze gihita gihisha umutwe ako rwa ruhimba rwose rugasigara inyuma Kagame nawe rero ufashe yamukubiseho guerre diplomatique aramukanda ahita azana bananga byihuta cyane kugira ngo arebe ko M23 RDF yakoroherwa ariko ntacyo byatanze ibi byose twabibabwiye kubera ko yagusuzuwe no kugira gute barangiza ngo ni abanzi b'igihugu umwanzi w'igihugu n'uri utwara abana ba rubanda kujya kugwa muri Congo umwanzi w'igihugu n'uri utwara abana ba rubanda za rubaya kujya gucukura kujya kwibiuzo za zahabu izo za diama ariko bamara kubona ibyo byose bo bakigura amadege Kagame akaba afite indege eshatu ntabwo tuzi imitungo ya Rutagambwa yaramusigiye yavanyemo indege eshatu miliyari magana angahe z'amanyarwanda yibitseho abana birirwa bagura amazu ya za miliyoni cumi na zingahe cumi na zingahe cumi na zingahe mu gihe abana ba rubanda hariya mu Busanza mu mashuri ya primeri abana batagira n'intebe biga bicaye ku dusambi twacitse muri Kigali niwe tekereza niba biri hari i Busanza nyuma y'ikibuga cy'indege tekereza mu byaro bindi barangiza bakajya gufotora amashuri yabo nka za Green Hills whatever bakirwa ejo birirwa ba marketing hanze bagura ibinyamakuru byo hanze ariko abana ba rubanda abana ba ngofero babajyana muri za nine aho bana bo mu gatsiko bose biga muri za Harvard baza kwiga primary muri Canada muri Amerika n'i Burayi kubera ko uburezi bwo mu gihugu bo nta kindi bakurutse uko ababyeyi batanga school fees bagurishije imirimo yabo bagize gute ariko nta burezi babaha babizi neza ko abana babo boheje muri za Harvard nibatahe bongera bakaza gutegeka kuko ntabwo abana bo mu gatsiko bose biga muri Amerika hari ishuri muri Amerika ribamo abana bo mu gatsiko gusa za ndatwa aho n'abana baza kwiga primary minisitiri wo mu Rwanda imbwa ngaye ku buryo yakwishyura umwana primeri akishyura abana za Harvard zahe ibi byose ni umisura y'abana b'abanyarwanda aho za ndatwa zongeye kugaruka aho apartheid yaje yubatswe mu gihugu cyacu aho hari abantu batageze ku 10% babayeho ubuzima bwiza kubera ko birirwa banyunyuza birirwa banyanyasa abandi 90%. Ibi bintu bigomba guhagarara ayo mpamvu tuvuga ngo izi ntambara tuzimo kugira ngo umunyarwanda yishyire yizane umunyarwanda agire uburenganzira ku byiza by'igihugu bitihariwe n'utugurupe tw'abantu banyarwanda iki kintu mugitekerezaho cyane dukunda kuvuga ngo nyabo nyabona akazi mumenye ko ubungubu turi mu ntambara zikomeye cyane kuko ku myanya uko bigenda kose tuguma kuzamugamburuza aho turi kumwe nabo muri MLSD murabizi mwajya ngo mutujoyininge mwajya muri RRMU mwajya muri PDR ihumure ariyo n'amashyaka agize MLSD tuba no muri RBB yari icya kiraro babubatsi b'ikiraro aho turimo dushaka uburyo twashaka umuti n'ibisubizo by'ibibazo by'abanyarwanda kandi ibi byose abanzi neza ko tuzabigiraho Kagame na FPR bo barabizi ariyo mpamvu birwa brainwashing abana ba rubanda abaturage ngo bumve ko ari ibitangaza ngo ari ibimanuka ngo bigenze gute ariko twamubwira ngo nibiza ntazabona aho biturutse kwimo kumubaho ntabwo ugize bitekerezo akamahirwe yose arayabonye yabonye amahirwe yo kunga abanyarwanda agira umuntu bita Kizito bamwica kare akagene ariko amaraso ya Kizito n'abayakoze ababigizemo uruhare bose bari abayobozi bose bagiye kumushinyagura mu minsi ye ya nyuma mu masaha ye ya nyuma tukababwira ngo umuntu wese ufite uruhare mu rupfu rwa Kizito amahoro azagira kandi tota bishyire bitinde abantu bose bakora ubwicanyi tuzabubabaza lisite ni ndende ubuhemu bizemo kwigira abakiri mashini cyambu cya abari bavuze ngo Kagame ngo basanze ku rugamba ikintu cya mbere yabwiye ngo nibafungu niba training cyangwa ngo nibaforume ngo zakiri ngi mashini ngo zizajya inyura ngo zigenda zikubura ibi byose hari igihe kizagera bakabibazwa banyarwanda mwitandukanye n'ikibi bigishoboka kuko hari igihe bitagishoboka
abagumya kwibeshya ko ari bimanuka ko ari abafeze rudogere na nyina wundi abyara umuhungu kandi usuni ku mugabo kera kare kera na kare ukamugeza kuri nyina ntarengwa ukagarukana. Nibyo byabaye kuri Kongo. Babakongomani mwitaga bakatanyama ngo iyo murasha hejuru barirukanka ngo tunakufa tunakufa. Uyu munsi wa none basigaye mukubita amasasu hejuru bakaza bagisanga aho amasasu arimo kuvugira. Ibi bintu ntabwo mwigize mubitegura mu ntambara bakabaye n'abarwi karusisi bara bose bamurokore bapanze. Ntabwo ntekereza ko bigize batekereza ko Kongo izaba iri ku gipimo kimeze gutyo, ariko ibi byose nkunze kuvuga ngo umutekano mu karere k'ibiyaga bigari ikibazo kiri mu Rwanda, abanyarwanda nitwumvikana kereka azagira amahoro. Muzehe Mpyisi aruhukire mu mahoro niwe avuze ati reba aho ntibagira n'ubwenge ati Kongo twayihungiyemo nimurebe biriyo, Uburundi baratwakiriye ubu twajyayo, Tanzania baratwakiriye na Kenya ubu twajyayo, ati Uganda twarahabayeho hari iwacu, ati abantu ntibagira n'ubwenge. Ibi byose ni ingaruka mbi ya ya politike y'ubushwanyi n'amahanga, aho twebwe muri opozisiyo tuvuga ko ikintu cya mbere tuzashyira imbere igihe cyose ibintu byahinduka ni ugushyira imbere politiki ya bon voisinage, politiki y'ububanyi n'amahanga, ububanyi bwiza n'ibihugu duturanye, kuko tubizi neza ko udashobora gutera imbere udafite abaturanyi, ntabwo bishoboka. Ugiye kubona ko ya ekonomi ya Paul Kagame yababeshyaga yari byabishuka baja aho bakwereka ibishashagirana, ariko umufaransa niwe wabivuze neza ngo tusekibure ngo ibishashagirana byose ntabwo ari zahabu. Kagame nawe yazamuye amahoteli azamura ibiki byose ashyira hariya, abaturage bemera bicisha inzara aremera barumagara bagira gute kugira ngo agumye kwereka amahanga ko ngo atere imbere n'iki byose, ariko icyo batamenye ni uko we yitaye ku bye kubira byose mubona bubatse ni iby'agatsiko n'abana babo n'inshuti zabo. Hagati y'abanyarwanda uza kumwira ko babizamuye ari amashuri y'abantu babizamuye ari ibitaro byunganira Faisal na CHK, uza kumbwira ko ari ubuhinzi bazamuye ari ariya bizu byose bazamura, uza kumbwira ko ari laboratwari y'ubuhinzi ari laboratwari yiga ibijyanye n'ubuvuzi ari CHK bubatse, ibyo ngibyo nari kubyumva. Kumbwira ngo wubatse ngo convention center ya Kagame cyangwa ngo arena ya Kagame, no, abanyarwanda bangaye bajya muri convention center akiyazamura ubuhinzi kakanye inzara dufite mu Rwanda ngo ari kubihari, yazamura ubuvuzi akanye ntabwo tuba dufite ibitaro bitagira abadogiteri bitagira imiti, amafaranga yagiye fine ujyanye abana Rwanda ajya kushaka imari barayizana nibyo we uza ari ama etaje mubona muri Kigali ya mahoteli naye nabo mu gatsiko gusa ni abantu bakeya, abantu batarenze ibihumbi 10 ibihumbi 100 benjoying ibyiza by'igihugu. Aho iyo uri muri Nyarutarama cyangwa za Gacuriro hariya za Rebero hariya wahindukiye ukajya mu Gasata cyangwa za Kimivugiza Kimisagara hariya bito winjira mu bihugu bibiri bitandukanye, bamwe barimo kujugunya yogati n'amaguru y'inkoko, ariko wajya za Gacata ugasanga abana n'ikijumba bakibuze barangiza ngo bateye imbere kubera iki? Bazanye Kagame na sisitemu iwe, bazanye paritaide, bazanye kapitalisme ya kinyamaswa, aho bishe uburezi, aho bishe ubuhinzi, aho bishe ubucuruzi, abantu bose bahoranye amafaranga bose mu Rwanda bose barakeneshejwe n'ibyo barabitwaye, ibi byose babikora babizi kubera ko bo barimo kubaka ikintu cya apartheid, aho bagomba kubaka ikintu reserit abantu bari hejuru cyane bari ku butegetsi batuye mu duce tuzwi twa za Nyarutarama twa za Gacuriro twa za Kagugu twarazaye, ariko hakaba n'abandi noneho second class. Aho ngabo rero uburyo FPR na kirimo bagenda bidesigninga mu myaka 50 cyangwa mu myaka 30 reba aho bageze mu myaka 60 mu myaka 100 mu Rwanda tuzaba dufite ba bantu bari hejuru cyane n'abacakara bashinzwe kubahingira no kubakuburira. Ibi byose rero abanyarwanda nimudahaguruka muzaba abacakara babyara abacakara n'abazabyara abacakara bazasiga abacakara. Niyo mpamvu mugomba kuvuga ngo biraha isasufi enough is enough. Munyarwanda haguruka urwanire uburenganzira bwawe, ni koloneli mujenerali nawe ushatse wa kadiriye ukamenya ko mu byo warahiriye hatarimo gutsikamira abanyarwanda cyangwa gushyigikira igitugu cya Paul Kagame n'aba imperialist, wakomye kuri umusirikare ushinzwe
kureberera no kurinda itegeko nshinga. Uwo Kagame ni umugenzi, ni umuntu, twese twese turi abagenzi, n'ejo yagenda. Kuko nyuma ya Kagame, urugwiro ruriya mubona arurimo uyu munsi ararwanirira rwose yakwica, yarakubwiye ngo we yakwica, ariko icyo atazi ntabwo uzi umunsi, iminsi asigaje ku isi ntabwo ayizi. Ariko nshobora kukwereka ko ruriya rugwiro n'abandi bazarwicaramo na FPR itagihari. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR zifitanye urubanza. Murakoze, mwe kumwe nanjye François Mutuyimungu, ku buyobozi bwa Radio y'Ubumwe, kandi mukomere mu bagabo, mumenye ko uburenganzira buraharanirwa kandi udashobora kwivugira ntakarire ngo arabangamiwe, kuko nta mugabo wo Burundi ugomba kwirwanirira ukamenya uburenganzira buharanirwa, kandi ku kiguzi cy'ibyo byose ugomba kwitegura kuba wagitanga. Dushimire kandi tujye twibuka intwari Kizito yapfuye nk'umugabo, kandi tuzaba tumwibuka, kandi abo bose ibyo bivume, ibyo bigwari byatwaye ubuzima bwe, tuzababwira ngo mwarohejwe n'ubusa, Kizito ni muzima. Tubwire dushimire Karasira, aho uri turi kumwe, Idamanje komere cyane, uri umuntu w'intwari. Deo Mushayidi turakwibuka cyane, kandi ukomere uhagarare mu kuri kwawe. Cyuma umunyamakuru ndetse na Tebo muri abantu b'abagabo, ndetse ari n'umuntu bita Rashidi tujya tumwibagirwa cyane. Bari abantu bose bafunzwe bazira kubera yuko bavugishije ukuri, bazira kubera yuko bashatse gukebura leta. Bari abantu tukababwira ngo ni ikibazo cy'igihe, igihe kizagera, kandi abantu bose nk'uko bavuze ngo ikinyuma gifata esanse kikageraho kare kikanihiririza, ariko iyo ukuri kwigendera na esikariye buke buke, ariko iyo ukuri gutungutse ikinyuma kikubita hasi. Reba Kagame yatinye kujya New York, ibyo ni wo mugani Koffi yaririmbye. Kagame zigatinya kujya New York kuko arabizi ko faci nibahahurira avuga amajambo bare mu maso ntabwo ari kubidijeza. Ibyo byose rero ibyo tuba tubabwira ngo Banyarwanda mukanguke, muhaguruke, muhamye uburenganzira bwanyu, kubera yuko abo bose babatsikamiza, abo bose babanyanyasa, ni ikibazo cy'igihe. Kandi nyuma y'ibi byose Kagame na FPR bafitanye urubanza. Murakoze. Dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose. Dukeneye amahoro.